Ikaribu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye kandi uri kugira ibihe byiza nk'uko mpora mbibifuriza. Uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel yacu. Ni karibu cyane kandi ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kuri uyu channel yacu. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbahe video kenshi igenda isabwa n'abasore aho hasi mba mwanyandikiye ibitekerezo byanyu mumbwira muti Natasha dufashe utwereke impamvu ki zituma abakobwa mu by'ukuri bakwirukankaho bimwe bidasanzwe, niki gituma ubona bakwiyumvamo, niki gituma niki tuba dufite gituma baza cyane kugira ngo tubane nabo. Ikintu rero cya mbere nshaka kugira ngo mbabwire ahangaha hari ubwoko bubiri bw'abakobwa. Reba video yose rero kugira ngo ntucikwe inama ndaza kubaha kugira ngo wumve itandukaniro ry'umukobwa wa mbere n'uyu mukobwa wa kabiri. Hari umukobwa wa mbere n'umukobwa wa kabiri. Turibandaho cyane ku mukobwa wa kabiri kuko niwe iyi video ishaka kugira ngo ivugeho. Umukobwa wa mbere rero mu by'ukuri iyo kubonye nta kintu na kimwe aba agucaho. Ikintu aba ashaka ni umutima wawe, ikintu aba ashaka ni uburyo umwitwaraho bigatuma arushaho kugukunda umunsi ku wundi. Icyo nicyo kintu kiranga umukobwa wa mbere ahangaha turimo turavugaho. Umukobwa wa kabiri rero we ikintu gituma agumana nawe cyane mu by'ukuri nuko aba yabonye uko umeze. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbahe ibintu bigera ku munane bishobora kuba bituma uyu mukobwa abana nawe ariko mu by'ukuri hari impamvu kirunaka zituma agumana nawe. Ikintu cya mbere nshaka kuvuga ahangaha, uyu mukobwa ashobora kuba ari kumwe nawe kano kanya mu by'ukuri kuko yabonye yuko ufite akazi keza cyane gahemba neza mu by'ukuri, usanga ejo cyangwa ejo bundi uri umuntu wa wundi ugira ama mission bakakohereza hanze cyangwa se ukaba ufite akazi gatandukanye mu by'ukuri gafite ifaranga. Uyu mukobwa rero akaba ariyo mpamvu ari ruhande rwawe kano kanya avuga ati uyu muntu ntago namwitesha kubera yuko afite umushahara mwiza, afite akazi keza, nta n'impamvu yo kugira ngo ngende kureye. Ikindi kintu cya kabiri cyatuma uyu mukobwa ashobora kuba ari iruhande rwawe kano kanya nuko ushobora kuba ufite titre nziza muri sosiyete. Murabizi yuko sosiyete tubayemo niko bimeze, hari igihe bacamo ibice bakavuga ati uyu ari mu rwego rwacu, uyu ntabwo ari mu rwego rwacu, niko twese twaje twisanga. Ariko muri make ntekereza yuko twese abantu twese nta uri hejuru y'undi, twese twakagombye kuba turi bamwe. Ariko uyu mukobwa nyine bitewe n'ukuntu sosiyete iduklasa, wasanga wowe musore uri mu rwego rw'abantu bari hejuru cyane babandi, navuga ko ari abakire babandi, navuga yuko mu by'ukuri bafite ijambo muri sosiyete. Ukasanga wowe uri mu bantu babarirwa mu bantu babakire, mu bantu bazwi, mu bantu b'abastari, you know, umuntu kabisa uri muri umuntu uzwi cyane muri sosiyete. Ibyo nabyo rero akabigenderaho cyane ati ndabana nawe kubera yuko mu by'ukuri arazwi muri sosiyete, izina rye rirafatika, riravugwa cyane, arazwi. So icyo akaba ariyo mpamvu navuga ko uyu mukobwa wa kabiri ashobora kuba ariyo ntandaro yo kugira ngo abane nawe. Ikindi kintu cya gatatu hano nakongeraho ashobora gutuma uyu mukobwa aba ari kumwe nawe kano kanya nuko ushobora kuba ufite umutungo uhagije. Aha nabivugane, iyo uyu mukobwa abonye mu by'ukuri uri umusore ufite inzu cyangwa se waba uri n'umugabo ufite inzu, ufite imodoka, ufite business runaka igaragara, buri muntu wese ashobora kuba azi, iyo niyo navuga target yavuga ati uyu muntu ntago nshobora kumwitesha mu by'ukuri. Niba afite biriya bintu, afite amazu, afite buri kintu cyose, ugasanga akwiyegereje kubera yuko afite information yuko ufite ibyo bintu byose. So icyo ni ikintu cya gatatu gishobora gutuma uyu mukobwa number 2 abana nawe kubera yuko yabonye yuko ufite umutungo utubutse.
ushobora kuba ufite imodoka nziza cyane. Abakobwa nk'abo ngabo iyo basanze uri umusore ufite imodoka nziza, za modoka ziba zifite amazina azwi cyane muri sosiyete. Uyu mukobwa akavuga ati nabura buri kintu cyose ariko ngendeye mwiriya modoka, ngendanye n'uyu musore uzwi ko atwara imodoka nkiriya, ni ibintu byampa agaciro cyane. Ugasanga rero akujeho kubera yuko ufite imodoka nziza kandi izwi cyane. Ikindi kintu rero usanga uyu mukobwa yibandaho cyane, niba uri umusore uterura ibyuma, niba uri umusore kabisa wambara ukaberwa, niba uri umusore you know gym irakuzi, izina ryawe irakuzi kabisa, buri muntu wese uratambuka ukavuga uti voilà uriya niwe musore. Uyu mukobwa rero niba azi neza yuko uri umusore uzwi cyane hanze, kubera yuko uburyo uteye ibyumuterura you know maso zawe, icyo nacyo kizamutera kuvuga ati nta kabuza nshobora kubana n'uyu muhungu kubera yuko ataye neza, kubera yuko aterura ibyuma ya akaba ariyo ntandaro zituma abana nawe kano kanya. Uyu musore rero kandi uzasanga afite personalite nziza cyane mu by'ukuri ishobora kuba iri attire cyane muri mu bantu. So iyo uyu mukobwa abona yuko imico yawe cyangwa se uburyo witwararika muri rusange binyura buri muntu wese, nta kabuza nabyo bizamutera inyota yo gutuma avuga ati you know what, uyu musore ndabona afite ibintu byinshi kabisa numva nshaka hejuru yo kuba afite biriya bintu byose, noneho akaba afite n'imico myiza, reka ngende mbane nawe. So icyo nacyo ni ikintu kimwe gishobora gutuma uyu mukobwa ashobora kuba ari kumwe nawe kano kanya. Ikindi kintu rero ushobora kuba wambara neza, ushobora kuba uhumura neza, ushobora kuba kano kanya aho utambutse hose babizi yuko ni wa musore w'amastile, ni wa musore wambara neza akaberwa, ya iki nacyo ni ikintu kimwe gishobora kuba kiranga wowe musore, kikaba ariyo ntandaro yo gutuma abakobwa nk'aba ngaba bakuzaho cyane, kubera uburyo wambara, uburyo witwara hanze, mu by'ukuri ibyo akaba ariyo mpamvu baza cyane kuri wowe, kuko ya style yawe irabica cyane. Ikintu cya nyuma rero ahangaha iyo uyu mukobwa kikubonyeho, iyo uri umusore mu by'ukuri utari calme cyane, utitonze, iyo aba bakobwa bakubonye uri umuhungu ushabutse, uri umuhungu utagira isoni, icyo nacyo ni ikintu kimwe gishobora gutuma uyu mukobwa adahwema kuba iruhande rwawe. Ibyo bintu byose rero tumaje kuganiraho, ni byiza cyane iyo ubibonyeho umuntu mu by'ukuri, ariko ntiwibagize yuko ikiza mbere kurusha ikindi nuko umutima wawe uba wamacinze n'uwo wundi mugiye kugira ngo mubane nawe utitaye ku byo afite cyangwa ibyo aricyo, kuko ejo cyangwa ejo bundi ubuzima bushobora guhinduka, ugasanga yuko ibyo wagiye wirukankira mu by'ukuri birarangiye cyangwa se birahindutse, ugasanga ubaye miserable cyane muri urwo rukundo, kubera yuko mu byagutwaye kuba kuri uwo muntu ni ibintu wagiye ukurikiye aho kugira ngo ukunde umuntu by'ukuri. Ni byiza rero kwitonda mbere yo gufata decision, aho kugira ngo uhubuke uvuge uti ngiye gukunda kubera ko ari umukire, kubera ko hari aho akomoka, ko yambaye neza, ko atwara imodoka nziza, kubera yuko ashabutse, ntago ari cyo kintu kihutirwa cyane iyo uvuga uti ejo cyangwa ejo bundi nzarongorwa cyangwa nzabana n'umuntu. Ni byiza yuko ubanza kumenya umuntu, ukamwigaho neza, ukamenya imico ye, ndetse ukamenya uwo ari we, ukabona kumwegurira umutima wawe mbere yuko uvuga uti reka nirukankire biriya bintu kuko nibyo nkeneye. So abakobwa rero birukankira biriya bintu b'abakobwa namba ya kabiri navuze, iyo ugeze muri ibyo bintu akenshi ukabona ugeze esheke, ibyo bintu bikabura cyangwa hakabaye ikibazo gihinduka mu buzima, kuko bibaho akenshi, ejo cyangwa ejo bundi ni wowe utangira kurira, ni wowe utangira kuvuga uti mbivuyemo cyangwa se birananiye, kubera yuko hari ibintu byinshi byatumye ujya kuri uwo muntu, kuko hari icyo wamushakagaho mu by'ukuri ariko atari urukundo. Ni byiza rero yuko ubanza kumenya uti urukundo ni rwo ruza mbere yuko ujya kureba ibintu cyangwa se umuntu uko ateye. Naho utaha rero ni ibyo ngibyo nabateguriye, nizere yuko abasore babajije iki kibazo, yuko ngisubije mbahereza iyo liste y'ibintu
umunane ushobora gusanga umukobwa wa kabiri yirukankira cyane iyo abibonye ku musore mu byukuri yumva yifuza kugira ngo abane nawe kubera ibyo bintu afite cyangwa se icyo uwo muntu aricyo muri societe. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao.